nzokwama nkwizigira nzi ko utazompemukira ninaramuka ngowe zizigira Yesu gusa zizigira nkiriho kugeza ubwo uzacisha mu kirimba k'ijuru zizigira Yesu gusa muri kigwa n'umuco wamwe mu y'Imana yera iyanja na sinemba nizigira Yesu gusa zizigira nkiriho kugeza ubwo azacisha mu kirimba k'ijuru zizigira Yesu gusa iyo merewe neza mu bugingo ndaririmba iyo ngowe ndasenga nizigira umwami wanjye zizigira nkiriho kugeza ubwo uzacisha mu kirimba k'ijuru zizigira Yesu gusa uko bukeye nzama nizigira umwami wanjye mu bizombako byose zizigira Yesu gusa zizigira nkiriho kugeza ubwo azacisha mu kirimba cy'ijuru zizigira Yesu gusa zizigira nkiriho kugeza ubwo azacisha mu kirimba k'ijuru zizigira Yesu gusa. Shalom shalom nshuti bavandimwe, ndaguhaye kaze mwene data, you welcome. Nagira ngo nkugumbire mu izina ry'umunyanazareti Yambu Hobe, nkwifurije umunsi wa gatatu w'umugisha ku buzima bwawe. Shalom shalom. Ngira ngo abantu biringira amafaranga, abandi bakiringira abahambaye, abandi bakiringira amashure, abandi bakiringira uburanka, abandi bakiringira ibigirwamana n'ibindi tutarondoye muri ubu butumwa bwiza. Twishimiye gusangira nawe muri iki gitondo muri Kristo Yesu. Nawe ufite uwo wiringiye, nanjye mfite uwo niringiye. Ariko shuti muvandimwe, ibyiringirwa ni byinshi, ariko hari umuntu umwe witwa Yesu Kristo. Nzokwama nkwizigira nzi ko utazompemukira. Uyu wenyine mu ndirimbo y'189 muri kantike y'indirimbo z'ikirundi, ngira ngo arakwiye kwizigirwa. Haleluya. Ndatangaza mu izina ry'umuhanuzi, uwo wizigiye isegonda rimwe gusa, Yesu Kristo birahagije. Abamwizigiye mu rwobo rw'intare, abamwizigiye mu itanura ry'umuriro, abamwizigiye, abamwiringiye, abamwizigiye, abo Saduraka na Abedenego na Meshaki ntabwo yabakojeje isoni. Ndagira ngo nkutangarize ko muri uku kwa karindwi kutararangira, mu izina rya Yesu Kristo urabona umugisha w'umwami wacu Yesu Kristo wiringiye wizigiye. Muri uku kwa munani urakira igitangaza. Uko nukuri kwiyamamagaye, nukuri kwihoraho, ntabwo ari ibishobisho. Ntidusenganye rimwe si kabiri, ntidusangiye rimwe si kabiri. Abantu bajya basangira ibiyeri bakagabirana inka. Kristo mwasangiye amasengesho yo kwiyiriza ubusa,
musangira ijambo rye, musangira imirimo myiza ukora ku murango no mu ijoro, musangira urugendo rw'ivugabutumwa. Haleluya, haleluya. Iyo merewe neza mu bugingo ndaririmba. Ugiye kumererwa neza mu bugingo bwawe, inshuti muvandimwe. Ntabwo uwo twiringiye, ntitujye mu bapfumu, uwo twiringiye ntitujye mu biyeri, uwo twiringiye biriya byose nadondaguye hasi tukabisimba tukiringira Yesu Kristo. Uyu yitwa Ndiho mu butatu butagatifu. Ntabwo ari bukumara amazi, ntabwo uri bukurwe n'isoni, ahubwo ABCD hari umugisha ugiye kwakira. Ubwo ni ubutumwa bwiza, hari umugisha ugiye kwakira, kandi ugiye kuwakira buno nyine, kandi ugiye kuwakira buno nyine. Uburayi buri imbere yawe, Amerika iri imbere yawe, Afurika iri imbere yawe, Aziya iri imbere yawe. By'umwihariko imbere yawe hari umugisha, hari imigezi 7 ivomerera Edeni ariyo wowe. Hari inzira nshyashya Imana igushyiriyeho. Araza gushyira kw'inzira, araza gushyira kw'inzira, areba kuraho ntabasha kubona, nzahora mwiringira. Hano ugiye kwakira umugisha, ugiye kwakira umugisha, kandi nta kabuza ugiye kurobera iburyo, igihe umaze utera ibumoso, urubanza urarutsinda, ufunze arafungurwa, uboshye arabohorwa, urushya araruhurwa. Kandi igihe umaze uterera uyu musozi ugiye gutambika mu izina ry'iyampamagaye. Njye ndi Profete Marita, ariko uwantumye undimo unyoboye unkoresha abera mu isi icyarimwe, yumva indimi zose icyarimwe, ayoboye amafaranga yose yo mu isi, ashinzwe abaperezida bose, ashinzwe ibisirikare byose, ashinzwe buri kimwe cyose. ni Arufa ni Omega. Ese uramwizeye? Ese uramwiringiye? Ese nawe uramwemera? Ese turi kumwe 7/7? Yego, niba umwemera mwizere, tumwambaze, nawe aradutabara. Ndagushimiye Data wa twese uri mu ijuru, ntawagutanguriye, nta n'uzaguheruka, ahubwo uritangirira ukaba n'iherezo. Ndagushimiye Mwami w'abami, ariko Joe Biden si umwami w'abami, Trump si umwami w'abami, Putin si umwami w'abami, Xi Jinping si umwami w'abami, n'abandi bakomeye. Ariko Mwami w'abami, tutavugira ubusa, nkwatuye ku buzima bw'uyu muvandimwe, uvuze mu byifuzo afite. Usome urwandiko ruri ku mutima we iburyo, mu izina rifite ubutware kandi rifite ubushobozi. Usome urwandiko yakwandikiye, kandi urusomere kurusubiza Data. Tukugiriyeho umugisha turi Getsemani, tukugiriyeho umugisha mu masengesho, tukugiriyeho umugisha turi mu rusengero, tukugiriyeho umugisha hose, ntabwo wigeze udutererana. Haleluya, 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 haleluya. Ndatangaje rwa rutoki rwirukanaga abadayimoni, uru rwirukana ikigeragezo, rwirukana indwara ku buzima bw'umuvandimwe, rwirukane uburiganya, rwirukane umwuka w'uburiganya wamuriganyije byinshi. Ariko ibisigaye turasenze. Wihesha icyubahiro Data, wihesha icyubahiro Mwami, wihesha icyubahiro Yesu. Nishimiye ko Data wa twese yandikishije iby'urukundo rwe mu byiza Imana yavuze byose, ntakiruta iki ko Yesu anyumva. Nishimiye ko Yesu ankunda. Yesu aragukunda, nibwo butumwa bwiza. Yesu arakwemanga mu gihe hari aho umugore atakwemanga,
mu gihe hari aho umugabo atahamya kuri umugabo we cyangwa umugore cyangwa umwana, ntibemange icyo uri ku buzima bwabo, ariko hari uwahisemo kukwemanga mu buzima bwe bwa minsi yose. Uwo rero ni igiti cy'inganzamarumbo, ni isambu itarumba, ni umugabo udatetereza abamwisunga, ni ubwugamo bw'umugaru, aragahora ku ngoma, niwe udukuraho ico n'icukiro bya Satani. Haleluya! Ngaho Yesu we niwe wanesheje isi n'umubiri na Satani. Tuguhaye ikaze n'akarere, twe turarorera, twihagararire gusa, turorere imirimo n'ibitangazo ugiye kudukorera. Ndagushimiye na mwene data n'uyu muvandimwe, amanywa ndetse nijoro turagushimiye. Ngaho mwami, twe tudugije ibiganza, ngaho ikorere, kuko ari we mukozi w'umuhanga ukora imirimo ukayigaragaza. Reka ngushimire rero nshuti muvandimwe, ku Mbabazi TV gatatu twari turi gusengana iri sengesho rya mu gitondo, nkusabira umugisha, nkwisabira kandi nkushimira ko uguma kubana natwe ku rubuga rwa YouTube ndetse n'urwa WhatsApp. Umukama aguhezagire mu izina ry'Umunyanazareti. Turi umwe, turi amaraso amwe, ijuru ni rimwe, umwami ni umwe, isi ni imwe, umwanzi ni umwe. Ngaho rero nguhereje ikiganza, dufatikanyiriza hamwe ingwano. Yesu yarayitsinze, yarayinesheje. Kwifuza kwawe kwiza uhoraho aguhe umugisha. Ndagukunda cyane kandi ndagushimiye. Ugire ibihe byiza, urwane intambara yo kwizera. Yesu niwe kamanda, niwe ushobora byose. Rero ubutumwa bwiza umubwamamaze, nanjye ndabwamamaza. Turi kumwe ijoro n'umutaga. Bye bye, ciao ciao, shalom shalom.